Yes, ibihe byiza kumwe kandi subscribe kuri Universal Media TV. Naho turakanda subscribe nakubwira ngo kanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu bijye kugeraho 5 kuri 5 kandi bikugereho ku gihe. Rero ngende success pi hano kuri Universal Media TV Rwanda mwajyaga munyumva ku majwi mutarambona kuri video akakanya mukaba muri kumbona hano kuri video nkandi kumwe n'ubundi na Pastor Bahati hari yashize igihe kinini mutamubona ariko uyu munsi yagarutse hari byinshi abantu bagiye bavuga hari comment bagiye batanga ku biganiro agiye akora nyinshi zigiye zitandukanye tugarutse uyu munsi kugira ngo twongere tubivimuzi turebe izo comment se ibintu abantu bavuga Pastor Bahati byaba ari byo abantu bavuga yuko ngo Pastor Bahati nubwo yagerageje kwibasira abapasiteri batandukanye akavuga yuko nta mupasiteri ukwiye guhabwa umushahara akavuga yuko bafite ibintu byitwa ibirundo akavuga yuko abapasiteri bagize abakristo babo nk'abacakara cyangwa se abakozi babo babakumba kubahemba bakabatunga ariko hari ibintu abantu benshi bagiye babivugaho bati bose ya mupasiteri umuteka mutwe aratubeshya nubwo avuga ibi nibi nawe pasiteri dini rye bavuga ko ngo amafaranga yariye ngakayamara ngo yari gisambo karundura. Rero Pastor Bahati twamugaruye uyu munsi kugira ngo ibyo bintu bishyireho umucyo niba bamubeshyera niba wenda hari ibyo bavurimo bibavuga by'ukuri harimo n'ibyo babeshya Pastor batazi kubishyiraho umucyo. Rero ndi kumwe na Pastor Bahati hano kuri Universal Media TV ngende success pi nushaka kunyita Papa Giyana. Pastor tuguhaye ikaze. Murakoze cyane Papa Diane ndagushimiye kandi Imana y'imijuru umugisha kumpa ikiganiro. Yego murakoze cyane. Hoya buriya ni mwebwe muba mwakoze kora ko muba mwavuze muti rero twahagutumire mukabwitabira. Yego yari muba mwakoze naho twebwe se ko tuba tugira ngo ibintu byacu bikomeze bizamuke ariko namwe muba mwakoze kuko hari mwakoze cyane kuko hari n'ubutumwa muje gutanga ushobora guhindura societe nyarwanda. Niyo mpamvu natwe tuba tugomba kubashimira ku bufatanye bwanyu. Rero Pastor Bahati buriya iyo umuntu akuvuze nabi akakuvuga ibintu bitari byo ubitekereza gute? Okay, yewe rero ibyo yavuga byose nta kintu bintwara. Icyambere nuko ibyo yavuga warabikoze. Hari amagambo Yesu we yigize avuga yaravuze ati umuntu nakubita urushyi uzahindura mu wundi. Bivuze iki rero? Umuntu ashobora abantu n'abantu baravuga bavuga byinshi. Umuntu ashobora kukwanga agende ku isura yawe. Umuntu ashobora kukwanga agende ku ngendo yawe. Umuntu ashobora kukwanga agende ku magambo yawe. Umuntu ashobora kukwanga bitewe n'umuryango wavutsemo. Ariko icyo mpamya nuko Imana yo mu ijuru itareba ku butoni. Iyaba Imana yo mu ijuru ireba ku butoni nta muntu n'umukiri ku isi. Uko bivuze yuko ko umuntu yakuvuga ibintu bibi ahani niyo bitari byo wowe nta kintu babikubwiye. Nge nta kintu cyambere cyane rwo nuko waba wabikoze. Nta nubwo ugomba kubyitaho. Ntabwo mbyitaho ibyo ngibyo. Kuko ikintu kitancira urubanza cyose nta kibazo. Yego. Okay. Mu by'ukuri hari ibintu byinshi abantu bagiye bavuga kuganira bagiye utanga bavuga bati uyu mupasiteri nubwo ari kutubeshya nubwo arimo aratubeshya nawe afite amabara menshi yagiye ajya amafaranga y'idini yayoboraga. Mu by'ukuri nagiye mbyumva ku ma comments kuri tubigira ngo bagiye ubona na comment abantu bagiye batanga cyane rwose. Hari n'umuntu burya amamagaye nyine turaza kubyinjiramo neza ambwira yuko ngo rwose ngo amafaranga hari ukuntu ngo nawe wagiye uyanyereza ngo ukayarya ukayaca kubeshya. Rero turashaka kugira ngo icyo kintu ukitubwireho ukivimuzi utubwire ukuntu bijyanye n'itorero wayoboraga bijyanye n'iko tubwire n'uko ryitwa kugira ngo nyine ukiranure n'abantu kuko abantu bari kuvuga ibintu bavuga hari igihe bavuga ati se ko iryo dini yari yoboye tubona ritari kuzamuka ubwo amugana ubwo ntiyariye. Okay, rero tubwire kuko ibintu bavuga byo kurya amafaranga y'itorero wayoboraga ubundi ibyo torero bagita ngo iki? Okay, urakoze cyane Papa Diane. Papa Giyana. Papa Diane. Papa Giyana. Papa Giyana. Yes, urakoze Papa Giyana. Itorero l'Église Presbytérienne. Église Presbytérienne. Mu magambo ahimye ni EPR. Yego. Iyoborwa na Pasteur Representani Batarindaya Pascal. Aba mu Rwanda. Ndabyibuka
ajya guhererekanya bubasha n'uwo yari asimbuye bita Musimakweli Elize. Umunsi mukuru we twawutahiye kuri Petit Stade. Nanjye nagiyeyo nka pasiteri, nanjye nagiyeyo nk'umuyobozi wari uyoboye Eglise Presbyterienne muri paruwasi Rerwa ya Bukora. Abo bose bari n'abantu mbega nkubwije ukuri, abantu babwire kuri mu kiganiro nzi neza, munyihangane ndi mu kiganiro, n'abantu nzi neza, ni itorero nzi neza. Itorero rya EPR rero mpaye kugira ngo ritangire tangire muzi bisobanure mu minota byibura nka 30. Bakoze cyane. Bwire ukuntu ibyo bintu amafaranga uburyo wari yashinzwe, ukuntu wari pasiteri ugashingwa n'ibintu bijyanye na finance, ibintu bihura bite ukuntu umuntu wa pasiteri ntagira abandi bantu bafatanya ngo babwire ati ngushinze ibi kubyo ajya gukontrola n'amafaranga. Urakoze cyane. Buriya abantu bavuga byinshi bitandukanye kubera ko nta kuri baba babifiteho. Itorero rya EPR Eglise Presbyterienne ryatangijwe n'umuntu bita Rudebeka Ntwari. Nuko cyo kintu uvuze kuvuga ngo abantu bavuga ibintu kubera kuri gukeya baba bafite kuri ibyo bintu n'amakuru adahagije. Bise nibuka akantu hari umuntu uherutse kuvuga ibintu abitura aho ngaho, abibwira abantu inigenero muri rusange, avuza indura agira ate, kandi ibyo bintu nta makuru ahagije bifiteho, ni kuvuga gusa mu by'ukuri. Hari igihe umuntu rimwe na rimwe avuga ibintu ugasanga arimo arahuzagura ibigambo adafite gihamya kuri ibyo bintu, kubera ko nta makuru ahagije bifite, ugasanga arimo arapfa kuvuga ibintu atazi. Wenda nta kantu mpise nibuka nkakomozaho, ariko wenda mpise mbihuza n'icyo kintu uvuze cyo kuba umuntu adafite amakuru ahagije ku kintu runaka cyane. Abantu mudukurikiye kuri Nyirabaso Media TV rero, ugasa ko muri kumva turi hafi y'ikibuga cy'umupira, n'ahantu habereye umupira, niyo mpamvu muri kumva harimo abantu bari gusakuza, nta bakinnyi bari gukina n'abafana. Ntimuze kugira ngo wenda hari ibindi bintu. Rero Pastor Bahati wadukomezwa. Yego, abantu bavuga byinshi batahagazeho, bakumva akantu gato bakakagenderaho kuko nta makuru baba bafite. Itorero rya EPR Eglise Presbyterienne niko natangiye mbivuga, ubu izi saha riyoborwa na pasiteri representa Bataringa ya Pascal. Byatangiye muri EPR Bukora hano mu ntara y'Iburasirazuba, akarere ka Kirehe, umurenge wa Mahama, akagari ka Mwoga, umudugudu wa Nyarusange ariho itorero ryubatse. Ryatangijwe na Rudebeka Antoine. Aritangiza avuye muri Nasho. Yes. Rimaze kuhagera, urumva Rudebeka yararitangije, Rudebeka aza kuza kurivaho, hajyaho undi mugabo nabashe kumenya izina, nawe avaho, hajyaho uwo bita Silveri nawe avaho, hajyaho Bahati Jean Baptiste ari we ngewe. Ubwo abantu bose bavagaho cyangwa babaga bimuri wahande. Ndagira ngo ngaragarize bari abantu bari kuvuga ayo magambo. Abantu bari kuvuga amagambo ngo nari amafaranga. Bakavuga amagambo batahagazeho. Ari Rudebeka yari amafaranga. Uwo ngo nawe ntago bamwimbuye ngo mujyane handi. Ari ari aho ngaho ari muri ako kagari. Ubu nagakiri pasiteri. Ari aho ngaho nagakiri pasiteri. Okay. Urabyumva? Ibyo dushaka kumva. Abo wagiye avaho turatubwira ahantu yahitaga yimurirwa cyangwa naho yimurirwa arahari. Ari aho ngaho. Agasigara. Ari aho ngaho. Okay. Ndagira ngo tubivimuze. Tugaragaze n'abapasiteri bari mu nshingano bakorera ibihembo, ari byo navuze ngo umushahara ni ugiye kwica iki amatorero. Ndongera mbisumana. Ugasanga umuntu ari focus ku bintu bijyanye n'amafaranga. Hari focus y'amafaranga. Ariko mu gusenga mu buryo bw'umuko ugasanga byarakendereye. Okay. Rudebeka avuyeho aricaye arahanga, ari muri aka kagari. Bazamuhamagare ni bakenera bazambwire bamugezeho Rudebeka arahari. Ntago bamwimuriye ahandi. Hajya uwo bita Baganizi. Yari ariho nawe asimbuye Rudebeka. Uwo Baganizi nawe yari atuye hafi yande hafi ya Nuza ya Karemera. Uwo nawe yavuyeho. Nta hantu bigize bamwimurira. Hajyaho Silveri nawe arakora. Amaze gukora nawe avaho nawe yigira mu itorero ry'ababatisita. Icyo gihe abose nta mafaranga baryaga. Avaho njyewe njyaho nanjye mvuyeho.
maze kuva hajyaho nuza Kaniziyo gutera Kaniziyo aransimbura amaze kunsimbura ngo Kaniziyo gutera nawe yavuye hari aho aricaye ubu hariho wo bita nuza Zayasi hariho Zayasi ubu ni uriho nawe mfite amakuru ko nawe ruri gusibana bitewe n'ikirere abapasiteri ndongera imisubiremo bakenera imishahara ntago bakenera abakristo bakenera imishahara uri kuvuga uriho ubu ngubu nawe ariho atariho ubwo ugereranyije urumva waragiyeho uraye pasiteri nka pasiteri wa kangahe hajyaho Rudebeka hajyaho Baganizi hajyaho Siliveri nje naje ndi wa kane yes igihe kiragera nawe uva nanjye mvuye ubu kugeza uyu munsi twavuga kuri pasiteri twavuga kuri izi saha kuko ntawe ukuraho inshingano iyo uri minisitiri runaka n'ubundi ukavaho izina ntabwo rivaho urakomeza kwitwa pasiteri ufite minisita wenda runaka amazina bakayiba kongera urakoze cyane kimwe nk'uko iyo wari mudugudu ukavaho n'ubundi bakomeza kuvuga ngo ni mudugudu yego okay komeza nta kibazo yewe abo bose babavuyeho njyewe rero ntabwo njyewe Regio uwo bita warungirije Mukamakuza Teresa niwe Mukamakuza Teresa yari yaragiye kwiga muri South African hariho uwo bita Jean Marie yamanutse igitaraganya araza baze kuhagera aravuga ngo nkurikije ibyaha ngaha kuri eperi bukora bahatubaye uhagaritswe gute wahagaritswe buriya nyambwira abantu bavuga ngo itorero ririmo inzimwe ntabwo rijya rikura inzimwe ubwo bishatse kuvuga iki njyewe itorero ry'inzu rimwe njyewe ndi pasiteri abana banjye ni abaririmba harimo abana banjye harimo abakristo abana banjye harimo n'abayobozi icyo gihe ngiye pasiteri ninkora ikosa ntabwo bazampagarika nta nibwo nzirukanwa kuko mfite umuryango mugari yes buriya tubirebye tukareba Mporwe Kivensi ubu ni uriho Mporwe Kivensi ari umukristo ni umusaza w'iryo torero hari abana nigize gutanga kugira ngo bajye kwiga pasiteri duhereye kuri pasiteri Ndikumana Jean Paul ubu ni pasiteri wa EPR ninjye wamwohereje ajya gukora ikizami kuri kaminuza Mburabutura amaze kugikora aragitsinda bamwohereza i Butare aragenda arakora ariga arangije baramwambitse arambaye ni pasiteri noneho uwo bita Mporwe Kivensi yari afite umuhungu bita Kazungu azi ku izina rya Kazungu ubundi bamwita Ndayishimiye Sylvestre baza kumenya amakuru ko Jean Paul yagiye kwiga kandi mu pasiteri harimo ntabwo batiga ubupasiteri gusa biga n'ibintu byose bisanzwe mu by'amashuri yize asanzwe muri diplome barangije bagira ishyari bavuga ngo utinyuke ufate undi mwana umwohereje kujya mu pasiteri twebwe dufite umwana utaratubwiye ko mu pasiteri harimo abantu bajya kwiga bagasohoka bafite lisansiye yemewe na leta ntiwabitubwira baca ruhinga inyuma bavugisha nde jemuve ari warungirije perezida wa presibiteri ya Zinga uwo munsi yaramanutse aza kuri teri yaraje amaze kujya arambwira ngo ubaye uhagaritse uhagaze amezi 3 ndababwira ngo mpagarara amezi 3 niriye kosa nakoze munyereke ikosa nakoze nawe ubwawe ikosa baraniba barambwira ati uhagaze amezi 3 kubera ko muri ayo mezi 3 tuzaba tugenzura tureba imikorere ya paruwasi ndababwira ngo reka nemere ko magaze nta kosa na rimwe mushinje ntimunanyeretse domande inyemeza ngo dore uyu muntu yakosheje amakosa ya naya turamuhagaritse ni muga baraje baguhagarika bakubwira ngo wakoze iri kosa no kumagarika bamagarikiye mu kuvuga ngo bampaye amezi 3 amezi 3 nashira nzongera asubire ku murimo wawe ariko mbona yuko ari bya bindi by'akadeyi k'abanyarwanda warabirebyona baragusoje mbona baranshoze ibijyanye by'akadeyi k'abanyarwanda kubera ikimpamvu mu byango bari banshoje sibyo nakoze hano kuri EPR bukora ndangize njya tujye muri presibiteri hari Nyakarambi hari ibitorero uruhande rwa gare ya Nyakarambi nsaba presibiteri ko bahanyohereza
nkakora Nyakarambi nkakora na Bukora. Maze kuhasaba barambwira ati rero dore ni mu mujyi ntabwo wahashobora. Kandi aho Nyakarambi hari haravuye umupasiteri bita Jonas ari wari muri paruwasi ya Kabeza i Kigali. Babyumvishe? Hari harabanjije n'uwo bita Gasipari muri Nyakarambi. Bivuze ki hari haraguye. Ndangije ngewe ubwanjye ndabisaba, maze kubisaba barabinyemerera. Iyo baba babona yuko ntari umukozi baba baranyemerera kujya kuri paruwasi Nyakarambi kuvura. Ngeze Nyakarambi narahavuye, hari umumama bita Makurata bazamuhamagare, bamwita afite umwana umuhungu bita Mamarewo. Aho niho nabaga, nagendaga kuwa gatanu nkarara mu masengesho, bagateka bakangaburira aho ngaho, yari umudiyakoni mukuru. Itoro rya Nyakarambi ndarivuna. Icyambabaje na n'isaha babyumve perezida wa Yeperi Bataringa ya Pascal abyumve, na pasiteri uhagarariye Presbyteri ya Zinga Leopold nawe abyumve, n'abapasiteri ba Yeperi bose babyumve. Icyambabaje dore ngiki, baranyemereye ndagenda paruwa aho hantu Nyakarambi ndahavuna. Hamaze gukomera kuhavuna n'ukugenda ugashaka abakristo bashya, kuko bari baraguye harasibanganye. Byabaye nko kongera gufonda bushyashya. Nagiye gufonda, ndagenda ndafonda bundi bushyashya, korari ziraboneka, ntanga raporo. Maze gutanga raporo turagenda tugeze mu nama kuri Presbyteri Rwamagana, mbamurikira raporo ku mikozi. Bazabaze Leopold ni uriho arabizi, na Sinapolo nawe arabizi. Maze kubamurikira basanga Nyakarambi ndayizamuye. Babonye nyizamuye baravuga ati hano Nyakarambi ni mu mujyi, ntabwo uyu muntu twakomeza kumuvuna, reka tumusubize he Bukora. Barangije icyo gihe bari baranyemereye igare rya siporo, aje kuri guha ntabwo bigize bamba. Niyo mpamvu navuze ngo nubwo bampagaritse nakadeba nubwo bampaye amezi 3, igare banyemereye ntaryo bampaye rya siporo ngo zayengendaho kujya musura abakristo. Ndangije Nyakarambi maze kwivuna, ngeze kuri Presbyteri ntanze raporo, barambwira ngo noneho rero Nyakarambi urayizamuye, turagushimye, none gira gute subira Bukora, twakwemereye igare, turazi inama ya komite executive ya Presbyteri niyicara izategura abaguha igare rya siporo. Deja idini wari kurikirana kuri Nyakarambi? Nakurikirana idini ndi Nyakarambi, ngakurikirana na hano n'abayi. Nge nagendaga buri munsi, nagendaga kuwa gatanu nimugoroba. Noneho haba igihe cyo gusura abakristo nkagenda guhera kuwa mbere, nkazagaruka kuwa kangahe, nkazagaruka kuwa mbere nanone. Ufite ahantu rara kwa Mamarewo, uwo Mamarewo bita Makurata niwo nararaga. Bazamuhamagare baramuzi. Nyakarambi nabo baramuzi. Icyambabaje nayo mpamvu mvuga ngo abapasiteri muri iki gihe bishakira imishahara, ntabwo bashaka intamba. Kandi Yesu yataye inama 99 ajya gushaka imwe yazimiye. Banyemerera igare, iryo gare ntibarimpaye. Babonye Nyakarambi maze kuyikora, maze kwivuna nyishyize ku murongo, barangije barambwira ati rero tuzaguha ishimwe tuzaguha uzanyurwe naryo. Ndabyemera kuko nta masezerano twe dufitanye aho hose yuko nzakura ko bazamigare. Ugirana amasezerano ari ikintu burije umuntu, kuba aribo babyikuriye mu kanwa kabo bakavuga ngo nka Presbyteri tukwemereye igare rya siporo uzajya ugendaho. Ndi umuyobozi, nibo bakagombye kubihirwa, ntabwo nakagombye kubyikurira. Ndangije tugeze kuri Presbyteri barambwira ati rero subire Bukora ukurikirane paruwasi rerwa ya Bukora. Ndaza nkurikirana paruwasi yerwa ya Bukora. Barangize Nyakarambi kugira ngo babone yuko yari ifite yari performance izamutse, bafata Sinapolo, pasiteri Sinapolo abariho bashyira Nyakarambi avuye Butare muri kaminuza. Barangije baravuga ngo korari ukumbusho yo ku Murindi, korari ukumbusho ku Murindi abari yikurikirana Nyakarambi na Sinapolo, bakurikirana Nyakarambi hamwe na Sinapolo. Birangira ngengarutse ahangaha, najya muri Presbyteri nakwibutse nabaza umuyobozi, nabaza Dushimimana Daniel niwe ari umuyobozi icyo gihe, nkabaze ko mwanyemerera rya siporo kugira ngo rimfashe gukora umurimo w'Imana hano muri paruwasi rerwa ya Bukora. Ese bigeze hehe? Akamba ngo turacyabyigaho. Birangira batabimaye. Ku munota wa nyuma rero babonye yuko nkomeze gukurikirana, barangije
nta kindi bakoze. Buriya abantu bavuga ibintu batazi amakuru yabyo. Perezida wa EPR abyumve, nimba ari umuntu ushaka kugira ngo itorero rya EPR ryubakwe neza n'uko azaza ateranya abakristo bose, natwe aduhamagare tuvuge ibintu ukuntu byagenze. Niwumva ko bangaruye hano, ndabyibuka njyewe ubwanjye, uwo bita Matiyasi PF nawe aramanuka ava Ikibungo aza kuri paruwasi hano Rukora, atwemerera imyuga. Yatwemereye imyuga, twakoze dovi ku itariki ibaruwa ndayifite, twakuriyeho dovi. Twakoze dovi mu mwaka 2012, urabyumva, mu kwezi kwa 12 ku itariki 12 z'ukwezi kwa 11 2012 nibwo twakoze dovi y'inyubako yo kuzubaka ibyumba by'iki by'amashuri yo kuzigishirizamo imyuga, kuko uwo bita PF agronome wa presbyteri yazinga muri EPR bita Matiyasi yari yabitwemereye. Hari ku bwa pasiteri bita Dushimimana Daniel, niwe wari uriho, byose ndabifite dovi twakoraga. Barangije babonye yuko nkomeje kwibutsa icyo kintu, nanditse ibaruwa nyijyanye kuri presbyteri nibutse umushinga APF yatwemereye. Baravuga ati uyu muntu azadukoraho naturega kuri EPR, naturega i Kigali kuri presbyteri n'ibintu bizadukoraho. Bamanutse n'inama ya presbyteri itarateranye, aribwo nari mvuye mu nama Rwamagana, nta kintu bigize bambwira ko bazasura. Umve ko ari akagambane. Buriya mu murimo w'Imana habamo akagambane. Ikindi cya kabiri, muri EPR twagiraga ibyo bita za gitansi, twazihabwaga bwa na presbyteri. Wandikiraga umuntu ituro rya 500 hagasigaramo shushi. Iyo shushi yasigaragamo wagiraga igihe ugaterura ya shushi yose ukayijyana kuri presbyteri, bayikontorora bakawungira bakaguhereza ibindi ugataha. Ntabwo rero wari kurya amafaranga. Ikindi cya kabiri, ntabwo ari konabure. Hariho departement runaka, hariho pasiteri subi nagabika amafaranga. Abo bantu bavuga ngo rero ngenda ari amafaranga, ntabwo ndi konabure, ntabwo ndi trezorier ngo nari kugira muti, nari kureba ibyo bintu byose. Ngiyewe ikintu nakoraga, nashyiraga ibintu ku murongo, nkavuga ngo dukeneye abashyitsi bazaza igihe kiniki, raporo tuzatanga raporo igihe kiniki. Konabure abashyitsi bazaza bakeneye amazi, agasohora. Ninde wabikaga amafaranga? Konabure yari Kaniziyo. Ni nawe wabikaga amafaranga? Yego. Konabure yari Kaniziyo. None ukeka ko ariye mpamvu abakristo mwabanaga mu itorero ndetse n'abantu bagiye batanga ama comments kuri ziriya video wagiye ukora, twagiye dukora, cyeka ko ariye mpamvu bavuze ko wari amafaranga y'itorero? Cyeka ko ariye mpamvu byavuzwe, kandi wari ufite kontabule wawe urushinzwe kugendana ibyo gukora ibyo bintu, ariko biza kuzamo ko wari amafaranga. Urakoze cyane. Ko byagenze bite? Urakoze cyane. Buriya maze guhagarara habayeho intambara. Ubwabo Morgue Kivenza na Butera Kaniziyo bajya kurega ku kagari, bajya kurega mu nteko y'akagari hano kwa Gitifu. Ndabyibuka hari haje umuyobozi w'umurenge, ararega, maze kurega, njyewe ubwanjye iyo bazi ko mba narariye amafaranga, njyewe hari amafaranga nabishyuzaga ubwanjye, bari bandimo 20,000. Barangije bandeze mu kagari, birahari bazaze bashaka amakuru bazaze mu nteko. Kukwega mu kagari ni hano ku kagari? Hano ku kagari kukwega mu buyobozi, bandeka mu buyobozi bwa leta. Ngira ngo bwo bari gukorega mu buyobozi bw'idini. Nyine baze nyine kubera ko baba batasobanukiwe iki administration. Harimo kutamenya kutamenya. Niyo mpamvu rero itorero rigomba no kuhugura abakristo babo n'abayobozi babo bakamenya administration z'itorero, kuko ubundi ibintu bijya mu buyobozi ariko byananiranye. Noneho babigejeje mu buyobozi, ndabyibuka umuyobozi wari waturutse ku murenge, arangije arababwira ngo ni gute ko mumurega, kuki mutamureze mu itorero? Ariko amakuru yanjye yose nkabana narajyanye ibyangombwa byose mbyereka executive wari uriho. Nabyeretse executive wari uriho, hari hariho Alegisi, yari executive Alegisi wari uriho. Mwereka n'ibyangombwa byose, mwereka n'ubuzima gatozi bw'itorero, mwereka n'ibaruwa yinuza isambu y'itorero. Urabyumva? Isambu y'igipapuro cy'inuza cy'itorero. Ndangije mwereka nyiranga muntu, kuko amasambu y'itorero y'abantu bayabaroza kuri perezida
itorero byose ndabimwereka ndange ndababwira ati dore aba bantu bandimo amafaranga niba bakenera kuko baha ibyangombwa byabo n'ubuzima gatozi bwabo bw'itorero nibampereza amafaranga ya 20,000 bahereza iki ibyangombwa byabo noneho biza gusanga executive amakuru yose arayafite bareze basanga amakuru yose narareportinze barangije noneho abasobanura ukuntu bimeze nakubeshe niyo baba bazi ko mbarimo amafaranga narariye amafaranga ntabwo baba barampaye amafaranga yanjye amafaranga 20,000 bayampaye ndi kwa Mpongo iwe mu nzu nibwo Peresibuteri yababwiraga ngo nimugende ntabwo yabibana mu mafaranga mutayamuhaye kuko tuzi ko nta kibazo mufitanye nta kibazo twamagana nta deni tumufite nta deni tumubaza iyo batwamubazaga ideni baba baraje kundega hehe mubuza muri leta niyo mpamvu rero ngewe ko nacyo nishinzaga njye ubwanjye muhorwa iki na komite yabo na kanizi y'ubwo wari uriho bamaye 20,000 byanjye banimera kwa Mpongo nanjye bahereza ibyangombwa ubwo umva ngo byaje no kurangira bakwishyuye byarangiye banyishyuye inuzi 20,000 byanjye nari narabahaye gideni narabahaye babonye abashyitsi yes nshuti bakunze mutezama twira Universal Media TV Rwanda rero murumva ko turimo kuganira na Pasteur Bahati atubwiye byinshi mu itorero yabereye Pasteur n'ubakiriwe rero mwumvise byinshi abantu bagiye bamuvuga nabi bavuga ngo umutekamutwe bavuga ngo yari amafaranga mu by'ukuri urumva ko ashizeho umucyo burya kirazira guhita wumva wemera ibintu turabasha kumva impande zombi hari igihe umuntu azakabeshyera undi umuntu akavuga ibye ubwo tubigenderaho kandi rimwe na rimwe ukasanga undi umuntu ibintu yavuze nta makuru ahagije bifiteho atazi ukuri kwabyo agapfa kuvuga gusa rero murumva ko abishizeho umucyo rero Pasteur ndashaka kugira ngo tukana ku musozo ubwire abakistu bo mu itorero rya muri rusange ugendeye ku byo bavuze babwire muri rusange bese bagire n'inama y'uburyo bashobora gutwara ibintu ariko batakundanye umuntu batabanje kumenya uko ibintu bimeze ndagira ngo bagire inama bagira urakoze cyane buriya njya abantu nkababwira ngo ntabwo uzabuza uvuga kuvuga abantu bazavuga nicyo tubita liberation uburenganzira n'ubwigenge bwese ibyo irije mu mitwe ko ngiye nta kintu kirego nabo ubwabo bazanye buri muntu wese ni liberation ni uburenganzira bwe ntabwo wamukuramo icyo yatekereje kuvuga kirazira abantu bazavuga kuko na Yesu baramuvuze ngo umwami w'abadayimoni baramuvuga bamuzunguruza imitwe urabyumva ariko akomeza inshingano ye ngewe rero wavuga utavuga ntabwo binkura kubwiriza ubutumwa bwiza ndabwiriza ubutumwa bwiza ubwemera azabwakira kuko guhindura singe mpindura uhindura n'Imana uhindura n'umwuka wera umwemeza ibyaha bye yego niyo mpamvu rero bazavuge ariko ndenda kubabwira ngo ni muze niba mushaka amakuru yizewe ibyo navuze byose ari executive alegisi uko yabasobanuriye banyuzwe nako barangije ubwabo njyewe bwanjye baramamagaye barambwira ngo barashaka ko bahereza ibyangombwa byabo ndabaga ngo singomba kubahereza ntabonye amafaranga yanjye 20,000 bajya kuri Peresibuteri bategeka kaniziyo yuko baza akagira ngo bakansubiza amafaranga yanjye nkabahereza ibyangombwa byabo niko byagenze baraje baramamagara tujya kwa Mpongo ikivenza bahereza ibyangombwa byabo bampereza amafaranga yanjye iyabo ubwabo bari mideni bafite amasezerano buranshima Imana leta y'u Rwanda ni umubyeyi ntago igire ireba ibintu ngo abantu barengane ireba ibimenyetso nabo yaba bari bafite ibimenyetso byemeza yuko ayo mafaranga hari amafaranga nabaririye baba baraje bakandika tukajya mu buyobozi bakandega amafaranga runaka bambaza nkayishyura ariko ntabwo bigize bandika kuko ibyo bavugaga byose nta bimenyetso bari babifitiye ngewe rero icyo bashinza ngiki bashinza kuba baramemukiye bakanyizeza ibitangaza bakanyemerera igare rya siporo nk'umuyobozi urabyumva ntibarime bakanyemera ko bazama ishimwe kuko nakoze Nyakarambi ntibabikore banarangiza bakagaruka APF Agoronome Mathias akaza katwizeza ibitangaza by'imishinga nkandike abakuru bito tukandika ibarwa nkabijyana bishyikiriza nuza nagajo muke Rwamagana ibyo byose nta kintu kimwe bigize bakoramo niyo mpamvu rero nababeshi
ni abapasiteri bashaka imishahara yabo nabyumva niyo mpamvu navuze ngo abapasiteri bashaka imishahara abantu bagatangira bakavuga ngo hehe ibintu ngo navuze ku mishahara cyane nuko bizi barangiza ngo wariye amafaranga kubera ibyo byose nabo bazagaragaza nka presebuteri eperi ni izababaze umuyobozi waba uyoboraga eperi yabukora ese kavuga yuko mwakoze ibi n'ibi mukamwemerera ibi n'ibi hari aho mufite yabasinye yuko mwamuhaye naho bazanerekane n'inuze n'ahantu bamaga inuza ya buri kwezi ntabwo njye nahembwaga nakoreraga ubuntu nkitanga icyo bamaga ni amatike ni paruwasi yamaga amatike n'isabune ya 50. Yes, yavuga ko kuyamara rero mwumva kumwe na Pastor Bahati kuri Vaso Media TV Rwanda. Bakunze rero mwari mudukurikiye ibiganiro bya Pastor Bahati murabizi n'ikindi tuzamuhamagara garuke rero twababwira ngo reka dusoreza aha ubutaha nagize izindi comment zizindi ziza tuzagaruka n'ubundi Pastor yongera bivugeho bose ndakeka benshi muzanyurwa hano badafite amakuru ahagije ku bintu runaka ndekeza ko munyuzwe n'ibindi muzakenera Pastor Bahati muzamuhamagara agiye kongera abahe nimero ye kugira ngo umenye ukuri ujye uhamagara Pastor Bahati abantu bareke kuvuga ibintu batazi sibyo urakoze cyane hari umuntu umwe nigize kuvugana nawe hejuru agiye kumbwira arambwira ngo bitewe namandikiye kuri WhatsApp arambwira ngo kubera ko ngo uri kuvuga ibi n'ibi ngo ngari uguharabika ngo itegeko rihana umuntu harabika nge sindi guharabika ndavuga ibyo naciyemo ndavuga ibyo nzi abo pasiteri bose twarakoranye baranzi nanjye ndabazi ndabyumva uwo bita Musabyimana Bienvenue yaduhuguye muri sefudi hariya ku Isano i Kigali atwigisha korovete urabyumva ni ibintu nzire ni abantu nzi abapasiteri bose ndabazi numva nabo baranzi ntabwo ari kubaharabika ndavuga ibyo ngo nuguharabika nje ntabwo mbaharabika peri njewe ubwanjye nasezeranye eperi niyo yansezeranye Pastor aguma gutuma Joseph niwe wansezeranye yasezeranye muri eperi madamu nibo badusezeranyije baraza baradusezeranye muri eperi urabyumva kuva 2009 umuyobozi navuye 2017 aho ngaho urumva imyaka ishize ukuntu ingana Pastor Bahati we bahe nimero umuntu ukenera kumenya amakuru yanjye nyirizina akaba akeneye kumenya amakuru yizewe nampamagare yica ku ruhande bavuga amagambo anje nanyihamagare kuri 0788 3 6 8 iri kuri WhatsApp nanyandikire tubiganireho niba shaka ko itorero rya Eperano rikura naho nibatabishaka nundi rizahora rifeyirinze riri hasi uzaje hari henshi nze insengero zasenyutse nabyumva burundu nko muri paruwasi ya Musaza Curazo rwararangiye barazinga baragenda hano muri paruwasi ya Nyarubuye Arusha nta rusengero ruhari rwarangiye baruguri ikibanza bakigurisha abandi ni byinshi cyane amabanga yabo ndayazi. Yes, ubutaha tuzabyinjiramo rero cyane ubutaha tuzabyinjiramo cyane n'amasaha tuzabyinjiramo twongeye tubivugeho abantu mwari mudukurikiye mwakoze cyane kudukurikira mukomeze kugira ibihe byiza.